Uyu ni Muzehe Museveni, perezida w'igihugu cya Uganda cy'abaturanyi b'u Rwanda. Ubwo yacangacangaga agapira akabacengacenga ikibuga cyose akakimara, ndetse bikaba n'akarusho kuba yatsinze igitego agitsinze umurinzi w'umurinda. Abantu benshi bakunda kugira ngo Museveni arashaje cyangwa se yaba yararwaye paralysie, siko bimeze. Uyu musaza ureba afite imyaka irenga 87, ariko urebye ukuntu acangacanga agapira, mu by'ukuri ntabwo wakwemera ko iyo myaka yaba ayifite. Iki nicyo bita inyeshyamba. Amukubise ishoti mu gatimba neza cyane, ishoti ry'abasore kandi rigaragaza ko afite ingufu mu maguru. So ni Museveni yafunguraga ikibuga cy'umupira cyitwa Nakivubo Stadium, gikuriwe n'umukire wa mbere muri Uganda witwa Ham. Ubu Museveni akaba yafunguye, ndetse n'abahanzi benshi bari bahari batandukanye, ba Chameleone, ba Bebe Cool ndetse n'abandi batandukanye. Iyi ni stade nshyashya yafunguwe na Museveni Yoweri Kaguta, ubwo yacangacangaga agapira ndetse agahita yanicangiramo.